Kutwumva, dukorere subscribe n'ibyaha byamamare byanyu mutibagirwa. Reka tuze tubatemo. Nangirira shefu. Umwaka wa mbere. Abasaza b'iki gihe babaye indaya z'imbatizi, abasaza b'iki gihe baranyobeye, ariko si ubu kuko ubu u Rwanda rwa Iye, ndi umusaza utera akabariro, nuko inkumi zigenda zijujuta ngo ndanunira. Nkorera subscribe twikomereze, n'ubundi nta myaka 100. Ariko data we, ariko data we! Uracyabaho, uraho, urakomeye? Ndakomeye, ndakora kandi ndagize gutya n'umusaza cyamatare ntabwo Iminsi myinshi. Ni myinshi, vuga ngo imyaka we. Ni imyaka, ariko nk'abasaza. Ariko se ko ndeba ushaje imburagihe, ngenda cyakomeye? Sha, wahora n'iki ko byanyobeye? Byakuyobeye bite se? Mbwira muzehe. Nagiye, dore umugore wanjye arenda kunkubita ishyano nahuye naryo buriya muri iyi minsi rero. Suwe sinakubwiye ngo shaka n'ubundi ngo gushaka? Nashatse umudamu munini undi utanda, ndagenda nkagwamo nkabura we. Ushatse umwana w'imyaka 15, umwana w'imyaka 15, ubundi urumva mwagira niyihe mishyikirano? Reka da, abana nibo baryoha buriya rero. Abana se nyine ngo biryoha bisangiye, reka abashoboye birire noneho nanjye. Naheze maze nkubaze akantu gato. Ngiye ko umudamu wanjye yananiye, wowe uracyamushobora? Amange agenda avuga ngo ndanunira namba nawe. Uranunira? Agenda avuga ngo ntacyo Nataniye ngishoboye. n'uwanjye. Agenda avuga ngo ntacyo ngishoboye, ngo ndashaje. Ngo akazi kose ngo ndagakora, ngo nkaza nkihwanyagura ntako nagira, ariko ngo ngenda ngo nta kintu maze. Ako kanya mu isegonda rimwe ajya kureba amatemu ngo niwe ubishoboye byose. Ariko Ahubwo bamatayo ubundi uri kunyumva, nkorera subscribe cyangwa se ka s'abonner. Madamu wanjye sha, madamu wanjye, ngewe ngiye kuzamutana isangiye mukecuru nashobora namununira agahita avuga ati Mukecuru wawe rero buriya kiriya gihe wigize Yarankundaga mu kazi kose ngenda ndagakoraga ngiye nka muzehe. Umva rero muzehe Kamire. Ndakumva 100%. Reka ngusezereho, dore muzehe Kamire. Ndakumva 100%. Reka ngusezereho, dore iminsi ndabona amasaha ahuje imyambi. Ndakumva. Reka ngusezereho cyangwa reka Oya. ngusezereho. Itonde, itonde kugenda, banza nkubwire rero. Ufite icyo kumbwira? Ubu muri ino minsi nsigaye mbona nyine umukobwa wanjye asigaye ateretana n'umuhungu wawe byatanje. Reka ndazime neza izo nkuru. Noneho Ntabwo ntabwo ugiye ubizi. kuzanzana. Umva se, ntabwo ubizi, ntuzi noneho iyo bari kunoza urukundo, yewe we! Ubu hari Iyo bari kunoza urukundo. Njye ngize ikibazo, ubu hari Mba mari ndebe. Uzanira umukobwa inda ye baba we. Rero manze Wenda nkubwire. kuzuye utazanira umukobwa inda, wenda kuza. Wese ko wateye Mutesi inda, niwari uzi ko afite imyaka 13? Mutesi twanogeze urukundo, twari twevuganye. Wari ufite imyaka 80 utera inda Mutesi w'imyaka 13. Mutesi? Eh, buriya ko ari uko atigaga ngo Njyewe leta mbwiza ikwirukankeho. ukuri. Ubundi buriya wari kubikizwa n'iki? Kandi ntabwo byarangiriyeho, n'ubundi leta izakwirukaho, ntabwo umva nubwo ushaje. Mutesi njyewe naramujyanye, ndamutunga, ngiye mushyira mu mago, n'ubu turacyari. Ngaho reka rero, reka abana bacu binogereze urukundo iyo bari kunoza urukundo. Ikibazo we nuko ubu hariyo bari kunoza urukundo, njyewe reka nicyo kibazo nka muzeyi. Umva rero Uzi muzehe. ubu hari uhamara icyabundi. Umva se, njyewe Arakazi umva ubu se, afite abundi. Njyewe nari nzi ko Banza tubyumvikaneho, ndabizi muzehe Kamiri. Ndagushonisha na Nta kuntu mwanshobora umuhungu umukobwa wanjye we n'umuhungu wawe mugomba kumpa inkwano. Turaguha inkwano se? Ngenda guha inka yanjye, sura suza akaharara umunsi umwe akarara yigendeye. Ahubwo reka maze Yanyeneye nkubwire. inkwano nk'umusaza. Njya Araragiye. kuguhitisha, mfite inkoko, mfite n'urukwavu, uzahita biki muri ibyo ngibyo? Ndetse baracyaka inkwavu. None ninagukura urukwavu se ngo byibura azangarurire urundi, uri kumva nakaguhaye inka, ariko n'ubundi azahita Urabizi n'ibindi yigendera. Muzehe atana cangaha nanjye cangaha nanjye. Umva nanjye muzehe Kami, niba wanze urukwavu, n'ubundi umuhungu wanjye bajyaga babinoza ku neza Cangaha tutari ugende. kumwe, bazagomye Cangaha. bazagomye babinoze. We cangaha Umugoroba ugende. mwiza kandi uri Genda. kumva. Reka nigende. Umva se, Ndashatse bazagomye ibintu babinoze. n'ubumbwira reka.